Oh yes, reka nkwifuza muri dukomeje kubana ku Mvano TV, tubashimire ko mudukurikira. Kuri ya gahunda yo gusobanura amazina tugeze ku izina Levi. Levi ni izina rifite inkomoko mu Giheburayo kandi nyine rifite inkomoko ya nyayo mu mateka ya Bibiliya. Risobanura kuzirikana, guhuzwa se cyangwa gushyirwa hamwe. Iri zina mu mateka ya Bibiliya, Levi yari umwe mu bana b'abahungu ba Yakobo yabyaranye na Leya. Akari washinzwe ubwoko bw'Abalewi bwari bugizwe n'abashinzwe imirimo mu by'Imana mu muryango wa Isiraheli. Mbese iri zina rifitanye isano n'abihaye Imana ba kera, bamwe bari bafite inshingano zo gukora mu rusengero no kurinda iby'Imana. Bimwe mu biranga abantu bitwa iri zina rero harimo ubudahemuka no gukunda amahoro. Bareva kenshi uzasanga ari abantu b'inyangamugayo kandi bubahiriza amahame nyine y'ibyari biriho, mbese ntajya apfa guhemuka. Abanakunda amahoro kandi agaharanira guhuza abantu no kubaka umubano mwiza hagati ye n'abandi. Levi kandi ngo uzamusanga ari umuyobozi kandi ubyumva neza. Mbese ngo uzamusanga ibintu ahagarariye abikora kandi akabikora mu bwiyoroshye. Kandi ashobora kuba umuyobozi mwiza muri sosiyete nyine cyangwa mu muryango, kubera yuko ikintu kijyanye no kubahiriza amahame n'amabwiriza no kubitoza abandi ni ibintu abazi cyane. Levi kandi ngo uzamusanga ari umuntu uzi guhanga udushya no gukora byimbitse. Nyine ngo bafite impano yo gutekereza ku buryo bwimbitse no gushaka ibisubizo by'ibibazo. Banafite umutima w'ubuhanga no kudacika intege, bityo bakabasha kugera ku bintu byinshi muri rusange. Barevi kandi barangwa no kwicisha bugufi. Bakunda kubaho mu bwiyoroshye kandi ntibishimira gushyira ubuzima bwabo ku mugaragaro, biberaho kure y'ubwirasi kandi bahora bubaha abandi. Levi kandi ngo uzamusangana ubwenge n'ubuhanga. Kuko akenshi baba badakunda kuvuga byinshi ahubwo bagakora byinshi, uzabasanga ari abantu b'inyaryenge banafite ubwenge bugaragarira buri wese. Banafite ubushishozi bwo kwiga no guhanga ibishyashya by'ingirakamaro ku bantu benshi. Uzabasanga kandi ari abantu bakunda guharanira ubuzima bufite inyungu, kubera ko ngo bakunda gukora ibikorwa bifite intego n'ubusobanuro, bagaharanira nyine kugira uruhare rugaragara mu iterambere ryabo n'abo bakunda. Biraborohera kandi bikabafasha nyine kuba baharanira kubaho mu buzima bwiza kandi bufite inyungu. Muri rusange abantu bitwa iri zina bafite umutima w'urukundo, ubudahemuka, kwitangira abandi kandi bikabigaragarira mu mibereho yabo ya buri munsi. Mbese ngo nta muntu wapfa kugira icyo bapfa mu buzima bwabo. Reka dusoze dusuza abantu bose bitwa ba Levi, dushimire umukunzi wacu watubajije iri zina. Nawe izina wifuza gusobanukirwa, bicishe munsi y'inkuru umwanya ugenewe gucamo ibitekerezo, tuzagusubize twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Niba utarakora subscribe, n'ubu mwanya mwiza wo kuyikora kugira ngo izindi nkuru zose tuzakora ubutaha zizakugeraho ku gihe. Iyi ni Mvano TV, njye nitwa Alphonse. Murakoze cyane.